Ikisabwa ni kimwe, ni ugukanda subscribe kuri Dama Comedy. Banyita Eric, dukomeze dufashanye, bro. Abasaza, banyita JP. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, share na comment kuri Dama Comedy, ubundi tukikomereza. Ah, mwana yanjye, noneho we umunsi utabigenza noneho baho inzara imeze nabi. Wabyihoreye wa muhungu. Ibintu bikomeye ariko mwana. Aha se ko nakaga kukubona waragiye hera? Ariko man, wampayeho mwa mamaye nonse yako man. Iyo mvuye kwibira hano ngura ikijumba. Ariko reka nguhe nutaka ko nyiguhaho. Reka nguhe agatekerezo rata, uri kumva inzara imeze nabi, uri kumva nta kuntu wareka tukagenda mu gipangu tukurira, tukongera tugasuka igipangu man, tukajya Aba siga aba. None izo bintu byambaye. Nyine. Nagiye nurira igipangu cy'umukire. Baranyirukankana izo metero nasimbutse. Metero 200. Nyine nanjye ndabizi man, ariko inzara urabyumva man, nose njye sinamaze amezi 6 kwa Kabuga man. Utwo twakazi tukugira ayo mezi makeya. Amaze imyaka iyo. Man, biba bigoranye, ariko wakwihangana nawe nk'umuntu w'umuntu man. Tugende kumva turasuta basi, niyo twagera tugafata ibyo kurya gusa bana, inzara rega imeze nabi, sibyo mwana? Ariko se wowe ko igifu cyujuje, ko nakubwiye ngume ugume ku kijumba cyeho bikaba byanze, wamayeho basi. Muze mbajyane hano ruguru tujye kwiba ibijumba. Hehe. Hano ruguru, hano ruguru. Aha wa mugore wari uri kukwirukankana ntabwo namubonye. Aranyishe ariko None niyo mpamvu natabaha. None se kujya ushaka ko natwe bajya kutwica? Njyewe agatekerezo ndi kubaha ni urucabana man. Ntabwo nakumvishe Umva neza. numva mbabwira. Kubabwira ngo uri kumva urabona ko hari haruguru harabayo abakire, sibyo? Mhm, Tugende dusote igipangu twongere twinjiremo, sibyo? Mhm. Wowe njyewe urinjira wowe, uri kumva, nawe muzamufata murenze igipangu mumuhereza ndi inyuma, sibyo? Njyewe uriya mugore aranyirukankanye ndasikiye. Nyine mwebwe muragenda ndaburiza, sibyo? Ibyo bintu uri kuvuga ntabwo nabisubiramo, ibintu uriya mugore arankurira ari Aho noneho nimureke twicwe n'inzara. Ariko man, reka mbahe agatekerezo keza, uri kumva? Aha. Muri kwanga ko tujya kwiba, wari wabona umuntu ushwe n'inzara? Wapi. Ejo ndi hari imitanye byihorera. None se waje tukajya agatekerezo ni kwa muri iki ngiki nta nubwo nzawe bundi. Reka nkubwize ukuri, uri kumva? Wowe bamona umeze, sinzi ukuntu umeze nabi, ntabwo urata ku gatekerezo ni kwakira. Reka nkubwire rero, Aha. sibyo? Hari abantu bakigera amatelefone mu ntoki. Ah. Abo bantu bacyababona? Aba bantu ni 1%, kubera yuko twarazimaze man, nawe Ese nari nzi zikibona zigifite mu ntoki? Eh? Nari nzi ngero kibona zigifite mu ntoki. Keretse gatushi mwana ashaka kugira ngo utunge smart mu ntoki nawe wabikabije. Oya, njyewe ndi kwiba ibijumba hano ruguru, njye nabonye hano hakunda kunyuraho abantu bafite phone. Ah, Wababonye? Nababonye hano njyewe naje mu kanya njyewe reka hano. babwire bana, reka nkubwire, izo nirenge wakira telefone mwana, smartphone mu ntoki gutya, izo nirenge mufite mwabintu, ntabwo muzahana ibintu byagize. Uri kumva uratambika hariya hejuru ugacakirana na marine, sibyo? Watambika hariya ugisadunda, ubwo zirumva watwara telefone mu ntoki ufite ubwenge? Umva rata nkubwire, sibyo? Twamuhamagara Twamuhamagara akadusanga hano. Icyo nshaka ni icyo kurya none aha ngaha. Ibyo bya telefone mubi mubiretse, cyangwa se tubanze tubibe ibiryo, uri kumva, telefone nawe nihaca tuyirase wakintu, sibyo se? Uyu ni umunsi wa gatatu mvuye muri Amerika. Aha. Ntabwo nasimbuka igipangu cy'umukire n'ibintu umugore yarankurira ari umugore, noneho nsangemo umugabo. Noneho ariko rata agatekerezo nari kubabwira siko man, siko agatekerezo ko gusimbuka igipangu. Oya, buriya hari abantu kigera na telefone. Izo telefone twazibyazamo amafaranga tukunguka. Noneho umva wa kintu. Aha. Iyo hari ahantu nzi bagura phone za occasion, tuyibye direct twata tuyigezaho bakataduheza amafaranga. Ugiye kuvuga ngo amafaranga nta kintu wayakura. Uzi impamvu Telefone ugenda yaguhaga. acumbagira? Uzi impamvu ugenda acumbagira? Ejo bundi natse umuntu telefone, uri kumva, yankubise inkoni zo mu birenge, none ibirenge byarashishutse, dore n'inkweto zacikiyeho, ntubibone, inzara zahengamye. Wakintu wagiye uryihorera amana, wari wabonaho umuntu wamukuramo urwara kubera yirutse gusa? Mbareka nkubwire, ntajya impamvu izo renge zo kumbwira ngo nsimbuke igipangu akazi. Erega umugabo uzize ibiryo nta kibazo man, ubu nawe byo erega uri no gucafuza Reka wakintu uri no mbanze kurya. nshyire kano kajumba mu mbavu. None se Hanyuma- twe turumva turaba tumeze gute? Mureke mbabwire rero, mbabwire uburyo tubikora neza. Uyu gahunda yari afite njye namushyigikiye. Ya telefone? Ya telefone. Ntabwo buri wicarana n'imbwa zikagusiga n'amabyi man, reka mbanze ngende. Mbwire. Nge nk'uku siko. Ngo agatekerezo. Ah. Telefone z'amafaranga igura. Telefone se mwana, za telefone erega iyo ujyanye buboro nawe bakurya buboro wakintu rwose. Ni phone za touch wakene. Ntacyo nyine, uri ugura nka 80 baguha nka 90 mwana, urumva uriyemiye. Izo amafaranga zisigaye zigura. Akoze Ndi hari taci n'ibyo ejo bundi bampaye 80,000. Ako mani, ibintu byo kuvuga 80 yose. 80. Ah, cya cya cya. Amafaranga. Ariko reka mbabwire. Ako kazi rata ni sawa. Reka mbabwire, reka mbabwire. Uri kumva? Mm. Ah, igikweto cyadusazeyo wakintu, uri kumva? Ibyo ni Nsanze igitekerezo gikwiba taca ari icyanyacyo. Ni icyana Ni ni inyamibwa babona wakira. n'agafututsi. 80,000 ntabwo twayajya mu nzu. 80,000. Eh. Ariko ugiye, reka mbabwire, kuko rimwe bwo mukizemo ibi bintu ntarimenyereye. Uri kumva? Baduha 80, nafataho 5%, siko bimeze? Aya, aho naho nawe waba ugiye kubibanda. Niko igihe ko bimeze, man. Reka naba Yatugabanya dupasuremo tunganye. Ahubwo mureke mbabwire. Kujya umenya ko ndi Ahubwo mukuru. mureke mbabwire, umuntu tuyaka ni ukumukubita kanya cyangwa ntugushikuza tukiruka. Reka nkwereke ukuntu turabigenza. Uri kumva? Turashaka amafaranga atabara. Ariko uzi, reka mbyemere, uri kumva, nubwo impunguro zo kwa Kebuga nazimenya, ariko nta kundi, none Aya, sinabigira. Turayimwaka, turareba uburyo tubikora neza. Nta kundi. Tuyimwake noneho. Ariko man, umuntu ubikora hariya hepfo se man, reba uriya mutipe wanjye. Tipe nakubwiraga man, reba hariya hepfo. Ari he? Do, reba hariya, uri kumubona? Namubonye. Munkurikire mbereke akantu wakintu. Bureka wakintu aratwaye tsindiye buryo bawitonze. Nyine munkurikire mbereke akantu. Bawitonze. Bawitonze, baga nkwereke uburyo. Burya bureka nkurikire nkwereke ukuntu tubigenza wakintu. Wakintu. Nkurikira. Reka mureke kwaye. No. Sawa. Noneho bose aranyica neza neza. Nibera nayibireye. Umva se, umva mbabaze man, umva. Iki mwana? Ntabwo wanjye man mutoraguye. Yahoze wahitaye. Yewe man, hareremo 200,000 man. Inyise. 200 byose. Ikofi. Man, Utaye. bariye nukuri man, mu mwihangane nukuri man. Basi ni imyenda mufite mu bwenge bwawe man. Nuko abantu b'i Kigali Uhitaye musigaye hejuru ni man, mwambabariye mwana. Nuko ama nawe ishaka Uri umutubuzi. Mwambabariye mwana. Aba ni abatubuzi b'i Kigali. Ase man, mwambabariye. Umva kama nawe wize Man, mureke gufungira basi izo feri zawe. man. Mureke basi. Umva se bro, wize reka twumva. tukanyagira Nyine reka twumvikane. Twumvikane iki nawe uzi? Murabona boss Yarangahe? 200,000 man. Nudakuze bidushinze wabiduhaye. Nyine urabona boss yarantumye yarahetse, uri kumva? Eh. Kandi ni mwebwe murabizi ko ari mwebwe muri hano muri uyu muhanda. Dore naye nimanutse aranyafite rwose. Ariko ni mwebwe. None se reka manze mbaze. Man, reba Ikindi man, kintu cyonyine mbaze. Ese hari ikintu mbonye? Uyu yari ari wenyine. Kuki mubaye agakundi none? Twari turi kumusuhuza mwana. None se Aya, twebwe twari man, turi ni kuzana we ari Wowe- kunyura. Wowe abantu baraza kunsuhuza wowe ukaza Umva se man, kuvuga ngo mwagiye duteye. mureka man. Umva wereka nkwereka. We tabwize boss wawe kuri kukubayeho. Mbwira ahantu Ibindi hatari, yihorere. ndi kuyashaka. Nimba ari ukugukata, nimba uri umukozi wagukata hakiri kare, nimba ari ukukwirukana. Mwakoreye Imana man, mukandika Oya, man. man. Mukama Wize amafaranga. udufungiraho mwana, Yeah. izo renge zanyu twazinyuzeho mwana. Twebwe turi abo ku muhanda. Man, iri mu Twebwe turi abo ku muhanda. Eh, man. Umukozi wa mwana. Genda ujya kureba boss wawe tuvuge. Ariko man. Genda uzaze ariko- kuyashaka. ariko man. Cyangwa Cyangwa uyahinga aho Ariko ariko man, ntahari man. Genda jya huzo wowe. Ariko man, muri ibirara mwana, reka bajye bavuga. Jya huzo. Ariko si n'ikindi. Uri kumva? Kugira ngo umenye ko mutatwaye. Kugira ngo umenye ko mutatwaye. Ubundi Uri watuzuye kumva? wowe. Reka kugira ngo umenye ko mutatwaye. Umwe nagenda ukwe, n'abandi bagenda ukwabo. Ako Niko ino kama nawe bimeze. mwatse Niko bimeze. ntakuzimya. Niko bimeze. Reka Nyine niko bimeze. Nyine niko bimeze. Umwe najya ukwe, abandi bajya ukwabo. Niko bimeze. Nari. Okay. Kongera navuye. Ubundi n'amafaranga twayatora kandi no musore urabona yanahuruza na polisi. Ubundi reka yafata. Ubundi dutandukane, twe tunyure hano nawe unyure hano, ukumva turahurira hariya hirya. Ariko se twamwizera gute? Ariko se kugira Twamwizera gute ko ntadusubiza? Twakwizera unyuze hano tukanyura hano ugahita tuyoboka ukanyura hariya ruguru. Ufite icyo uraduha? Twakwizera. Man, mbahetse. Dore telefone. Niko numva ufite agafoni. Man, mbizi. N'ubundi wumvise ko avuga ngo ni 200,000. Ubu ino fone ihuriye n'200,000. Iduhe turabona hirya maze tugabane. None- Hari mugiye kugenda muca hano. Gahita mukata hariya hepfo. Turahurira hariya hirya. Murahurira mu muhanda. Hariya muri kaburimbo. Ariko ntutubeshye, ni 200,000. Ino phone nta hantu byahurira. Sawa, akira, turahora hariya hirya. Ntutubeshye, nyura aho turahurira hariya hirya. Ubwo tugiye kunyura hano kugira ngo atabikeka. Ntari. Ubwo koko zino noti zanjye ndazitsindiye kweri? Oh, mpite nanitahira n'ubundi bakomeje. Reka ndebe zino noti bampaye, mbyizere neza. N'ubundi bagiye ntaho duhurira, ntizitana n'icyahe. Dore bamakubita sindagasa. Bampaye amanyakenya, bampa n'amarundi. Ubu telefone yanjye barayitsindiye koko. Mwana we. Karitasi kuko mwana we. Telefone yanjye, mana we! Ubu ngubu koko abatipe barampejeje koko, mpuye n'abatubuzi kuva nabaho kabisa. Mana we! Bari abahungu barankosoye ni ukuri. Yesu wa mana! Koko bankoze kabisa kweli.